ndibuka ku itariki 6 z'ukwezi kwa 10 2019 Imana yaransanze irambwira iti mwiri itorero ngo hari ibintu bitabana ba Kristo bene data, ndagira ngo twamaganiye umwuka w'ubusambanyi ubuza abantu kumenya Imana. Muri 2016 hari ku itariki 7 z'ukwezi kwa 9 ariko wa gatatu nibwo nagiye muyerekwa, maze muri iryo yerekwa mbona cyo nararaga muri etage, nari ndi mwivuga butumwa, nararaga muri etage hejuru. Muri iryo yerekwa mbona ndava muri etage nururuka njya hasi, mbona ndamanuka, ariko uko manuka numva ijwi riraza rinkurikiye rivuga riti Zaburi nshya. Basuje mu izina rya Yesu. Nitwa Iyakabumbye Etienne, nkaba ndi pastori mukuru w'itorero muri paruwasi ya Rundoyi mu karere ka Rutsiro, akaba ari mu ntara y'Uburengerazuba mu murenge wa Ruhango. Iminsi itambutse paruwasi yacu yitwaga Gasovu, ariko kubera impinduka zabayeho muri iyi minsi ubu tubarizwa muri paruwasi ya Rundoyi. Bityo rero nkaba ndi umugabo wubatse, mfite umudamu hajya n'abantu 6, kandi ndashima Imana ko iki turindiye mu buntu bwayo. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu munsi rero nkaba nifuje kuganira namwe ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 10. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 10, aho dusoma ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Haleluya. Ni ijambo numvise mu mutima wanjye naganiriza abanteze amatwi, ijambo rifite intego ivuga ngo tugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu. Pawulo yandikiye Abakolosayi kubera ko baramaze kwakira agakiza, baramaze kwitirirwa izina rya Yesu, arababwira ati mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Aho kuri uwo musozo w'iryo jambo handitse ngo kandi mwunguke kumenya Imana, naho ndaza kuhavugaho. Ariko mbere yuko ninjira mu busobanuro, ndagira ngo mbanze nsenga Imana kugira ngo umwuka wayo wera abashe kuboneka muri je, bityo mbashe gufasha abanyumva, ko ndamutse mvuze njyenyine abanteze amatwi ntacyo bakumva, nta n'icyabafasha kinturutsemo ntashobora n'imbaraga z'Imana. Ndagira ngo dusenge Imana. Imana data twese oraho, ndagushimye mu izina rya Yesu. Uri Imana itegeka bikaba kandi ivuga bigakomera. Izina ryawe uri Uwiteka Nyiringabo, nuko haga icyubahiro bwaka kanyu mpaye, nkaba ngusabye imbaraga z'umwuka wawe wera, ngo iri jambo ndisobanure nshorewe n'umwuka wawe wera ntari njyenyine, kuko mbaye njyenyine abanteze amatwi ntacyo bakumva, ariko mbaye hafi imitima ya benshi yahembuka, buri kizina ryawe karushaho guhabwa icyubahiro. We hafi yanjye kuva ntangiye kugeza nsoje mbone kujya neza kwawe. Ndagushimira ko wumvise, senze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo dukomeze n'intego yacu ivuga ngo tugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu. Mbere yuko ntanga ubusobanuro, ndagira mbabwire ngo twahamagawe n'Imana imwe, ariko imihamagaro yacu yo iratandukanye, kandi bitewe nuko imihamagaro itandukanye no gukora kwacu kuratandukanye. Ni nayo mpamvu mujya musurwa n'abashyitsi, cyangwa se n'impamvu tujya dusurwa n'abashyitsi batandukanye. Umwe mu gihe aganiriza abantu tukabona arakora hirya no hino, nyamara undi akaza agahagarara hamwe, kandi iyaduhamagaye ari imwe. Burya rero ni Imana yaduhamagaye twese, ariko imihamagaro yacu kubera ko itandukanye, dukora mu buryo butandukanye, kandi twese ari uyikora hirya no hino, ari uhagarara hamwe. Imirimo yacu nituyikora neza, umurimo nituwukora neza, byanze bikunze tuzawuhemberwa. Hamwe n'ibyo rero ndashaka kuvuga ku ruhande rwanjye. Nge nagira ubuntu ndi muto, natangiye kumva ijwi ry'Imana muri 68, nari maze imyaka 7 mvutse. Icyo gihe nabanaga nyogokuru byara mama,
nyogokuru ubyara mama niwe twabanaga, kubera ko nabaye imfubyi maze ukwezi kumwe mvutse. Nyamara Imana se w'imfubyi ikunda ko mbaho, ikunda ko nkura cyangwa nzabashe kuvuga gukomera kwayo. Gusa rero ntagiye kure, kuko ubuhamya rye mbutanga kenshi kandi hari henshi mwajya mubukurikiranira, ndetse n'igitabo nanditse ubuhamya burimo burambuye cyane ku buryo buhagije. Abazajya bagisoma, abazagira amahirwe yo kukibona bakagisoma, bazajya bumva byinshi mu bigendanye n'ubuhamya bwanjye. Gusa rero nkabajya mbabwire ngo iyo mpagaze imbere y'abantu mbaganiriza ijambo ry'Imana, umwanya munini cyane ntabwo wo kubahanga amaso, nubwo nshishamo nkareba uko bakurikira, ariko umwanya munini n'uwo kubahanga amaso, kandi si uko ntareba, ahubwo ni imihamagaro mbabwiye itandukanye. Iyo maze kumva ijambo ry'Imana rikomanza umutima wanjye, ijambo ry'Imana ndarisoma. Iyo numvise umwuka w'Imana nyemeje atusoma aha, ijambo ndarisoma. Nyuma yo kurisoma, muri njye hagasigaramo undi murimo wo gusenga Imana, nyigisha inama. Ntese Mana abantu kugira ngo arusheho gufashwa iri jambo nongereho ngo iki. Noneho cyagenda kugisha Uwiteka inama, nibwo ushobora kubona mbombetse amaso, ni nabwo ushobora kumva mvuze ngo dusoma aha ntarambuye Bibiliya. Ntibigutangaze, ku Mana byose birashoboka. Gusa ni Imana byishakiye, nta ruhare nabigizemo, ni ubushake bw'Imana ihamagara. Kandi kuva ari Imana yabyishakiye, icyubahiro n'ikibi cyayo. Ndagira ngo dukomeze n'ijambo dusomye ngo tugende nk'uko bikwiriye umwami wacu. Ndashaka gusubiramo, turarisomye ngo mugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Haleluya. Iri jambo ngo mugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, ibi birashaka kuvuga iki? Aho umwami wacu agomba kwitwara bate? Bisobanuye ngo umwami wacu batandukanye n'abapagani, aho umwami wacu batandukanye n'abo hanze. Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 4 murongo wa 17 na kugeza kwa 19, arabwira ati nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami, yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda, bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Umurongo wa 18 arababwira ati, aravuga ati ubwenge bwabo buri mu mwijima, ngo no kunangirwa kwabo, no kunangirwa kw'imitima yabo, ngo n'ubujiji buri muri bo, no kunangirwa kw'imitima yabo, ngo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Umurongo wa 19 aravuga ngo kandi babaye ibiti, biha ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza. Ndagira ngo ijambo rikurikirane neza. Pawulo abwira Abefeso ati nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami, yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda. Nk'uko intego yacu ivuga ngo tugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, tumunezeze muri byose, twere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi twunguke kumenya Imana. Ngo ndacyavuga kuri ijambo ngo mugende nk'uko bikwiriye umwami wacu. Pawulo abwira Abefeso iri jambo ati nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami, yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda, bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Umurongo wa 18 aravuga ati ubwenge bwabo buri mu mwijima, ngo kandi n'ubujiji buri muri bo, n'ubujiji buri muri bo, no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Wa murongo wa 19 twasomye ngo kandi babaye ibiti, abantu bataraba umwami wacu, ngo babaye ibiti, abapagani batarakira agakiza, ngo babaye ibiti, ngo biha ubusambanyi bwinshi, babaye ibiti, biha ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza. Ba Kristo bene data, turasabwa kugenda nk'uko bikwiriye umwami wacu. Abapagani bo ngo babaye ibiti, abatarakira agakiza babaye ibiti, ngo biha ubusambanyi bwinshi. Nuko Pawulo akomeza ati kandi bene nk'abo ubwenge bwabo buri mu mwijima, ngo n'ubujiji buri muri bo, no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Bityo rero nkaba ngira ngo twebwe niba twarakira agakiza, tugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, ngo nuko tumunezeze muri byose. Aho umwami wacu bagomba kwitwara bate? Aho batari abapagani, aho ngabo badakurikiza iby'imitima birarikira, umwami wacu nibo nshaka kuvugaho.
Pawulo yandikiye abagalatiya igice cya 5 ndashaka kuvuga ko uko ab'umwami wacu bagomba kwitwara cyangwa se kigaragaza ko ari ab'umwami wacu. Pawulo yandikiye abagalatiya igice cya 5 umurongo wa 24 arababwira ati aba Kristo Yesu, ubwo ni itandukaniro mbega ni ikinyuranyo cy'aba Kristo n'abapagani shaka kuvuga ngo aba Kristo Yesu babambanye kamere niruba n'irari byayo. Aba Kristo Yesu, amena, kigaragaza ko ari aba Kristo, ntabwo ari idini basengeramo, si umubatizo wabatijwe, ahubwo ngo icyerekana ko ari aba Kristo, ngo babambanye kamere niruba n'irari byayo. Ufite amatwi yumva yumve, aba Kristo Yesu batari abapanekuta bagaturika, ababatisita, abadivantisi umunsi wa karindwi, ahubwo aba Kristo, ngo aba Kristo Yesu babambanye kamere niruba n'irari byayo. Iryo jambo raryumva uterero, aba Kristo Yesu ukibakubwira ntago babwirwa n'idini basengeramo, ntubabwirwa n'umunsi basengaho. Aba Kristo Yesu ngo babambanye kamere niruba n'irari byayo. Iri jambo kamere utarayibamba ntushobora kuba uwa Kristo. Aba Kristo Yesu rero kizabe kwereka kamere ngo barayibambye, mu yindi mvugo ntibakora ibyo kamere yarikira, ahubwo kamere ngo barayibambye. None ngo babamba kamere ngo niruba n'irari byayo. Iruba n'iki rero? Ijambo iruba, iri jambo iruba mu Giswahili bita ngo ni tamaa za mawazo. Iruba bisobanuye ngo ni irari ryo mu bitekerezo, tamaa za mawazo, irari ryo mu bitekerezo. Mbega byumvikana ngo niba umuntu amaze kuba uwa Kristo Yesu, ngo agomba kwihana ubusambanyi, akihana n'ibitekerezo biganisha mu busambanyi. Mbega mu yindi mvugo ni nkuko umuntu ashobora kuvuga ati uyu munsi nihanye inzoga, ariko akihana n'igitekerezo kigana mu kabare. Uwo muntu rero burya bayihanye koko. Ngo aba Kristo Yesu babambanye kamere niruba n'irari byayo. Imana idushoboze kubamba kamere, maze bityo tubashe kubamba niruba, tubambe n'irari, bityo bitume tuba abana b'Imana batagira inenge. Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Timoteyo mu rwandiko rwa 2 yamwandikiye igice cya 2 umurongo wa 22 aramubwira ati nukuhungira irari rya gisore, ahubwo ukurikize gukiranuka no kwizera n'urukundo ufatanije n'abambaza umwami wacu bafite imitima iboneye. Nukuhungira irari rya gisore bigaragara ngo Timoteyo nawe amaze kwakira agakiza ari umusore. Pawulo aramwandikira ati hari icyo ugomba kumenya, aba Kristo Yesu batandukanye n'abapagani. Irari rya gisore wagenderagamo utarakira Yesu urasabwa kuribamba, urasabwa kurihunga. Nuko aramubwira ati nukuhungira irari rya gisore, ahubwo ukurikize gukiranuka. Byumvikana ngo hari ibyo urakurikiza, bigaragara ngo hari ibyo urareka, ariko hari n'ibyo urakomeza. Urareka irari rya gisore, ariko ukurikize gukiranuka no kwizera n'urukundo n'amahoro ufatanije n'abambaza umwami wacu bafite imitima iboneye. Iryo jambo nizere kuryumvise neza cyane. Aba Kristo Yesu babambanye kamere niruba n'irari byayo. Iyo usomye ijambo ry'Imana impamvu kamere igomba kubambwa, iyo usomye mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 5 ndetse kugeza kwa 8, Abaroma igice cya 8 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8, usanga handitswe iri jambo ngo abakurikiza bya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Abakurikiza bya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri nyene, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Bigaragara ngo rero turasabwa kumenya ibyo tugomba kwitaho mu buzima bwacu, ngo turasabwa kwita ku by'umwuka. Iyo tumaze kubamba kamere ntituba tugikurikiza ibyayo, ahubwo ngo dukurikiza iby'umwuka. Nizere ko nteza amatwi, abakurikiza bya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Wasoma umurongo wa 6 aho mu Baroma igice cya 8 ugasanga handitswe iri jambo ngo umutima wa kamere utera urupfu, ngo ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Haleluya! Umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Niyo mpamvu tugomba rero kudakurikiza bya kamere, kubera ko ngo umutima wa kamere utera urupfu, nyamara umutima w'umwuka ukazana ubugingo n'amahoro. Ufite amatwi yumva yumve,
umurongo wa 7 handitswe iri jambo ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana. Niyo mpamvu abakristo Yesu babambanye kamere nirubanira ibyayo, kuko bahisemo kuba inshuti z'Imana, ubwo bahitamo kuba abanzi ba kamere. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana, ngo ndetse ntushobora kuyumvira. Ngo umutima wa kamere ni umwanzi w'Imana, kuko impamvu ari umwanzi w'Imana ni uko utumvira amategeko y'Imana. Bisobanuye ngo Imana yavuga iti ntugasambane, kamere igakunda gusambana. Uwiteka avuga ati ntukibe, kamere igashimishwa no kwiba. Uwiteka avuga ati ntukice, abakamere bagashimishwa no kwica. Niyo mpamvu umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, ngo nuko utumvira amategeko y'Imana, ndetse ntushobora kuyumvira. Umurongo wa 8 ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Bityo rero bene data, mwibuke ijambo twasomye ngo mugende nkuko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose. Mwumva iryo jambo, mumunezeze muri byose. Kandi ngo abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ntabwo waba uri mu butware bwa kamere ngo unezeze Imana, ahubwo kugira ngo unezeze Imana nuko ugomba kubamba kamere. Ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Bityo rero niba twifuza kunezeza Imana, nkuko ijambo ry'Imana bituvuga ngo tunezeze Imana muri byose, turasabwa kubamba kamere. Ufite amatwi yumva nyumve. Mbese Imana yabiri kukugenderera kubwira ijambo ndi kuvuga, ndakwifuriza imbaraga zibamba kamere, kuko ntabwo waziha, ariko hari Imana itanga imbaraga. Ariyo yavuze ngo musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, mushake muzabona. Abifuza imbaraga zibamba kamere Uwiteka ashobora kuzibaha. Ufite amatwi yumva yumve. Nuko Pawulo aterega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Wambaza utese nabwirwa n'iki kubwo butware bukindiho nkiburimo? Nabwirwa n'iki ko nkiri mu butware bwa kamere? Igisubizo ni iki ngiki. Burya ikigaragaza ko umuntu akubereye shobuja ntabwo ari uko wenda wava ngo ni shobuja cyangwa uti data buja, oya, ahubwo cyerekana ko uri mu butware bwa kanaka nuko agutegeka ibyo agutegetse ukabikora. Bigaragara ngo yagutegetse ngo kora gutya ugakora uko agutegetse, uba wemeye kuri mu butware bwe. Mu yindi mvugo, kamere nibitegetse gusambana ugasambana, uba wemeye kuba mu butware bwa kamere. Kamere nibitegetse kwiba, ubwo bisobanuye ngo wemeye kuba mu butware bwa kamere. Kamere nibitegetse kwica, nuko kwica, biba bisobanuye ngo uri mu butware bwa kamere. Imana idufashe cyane. Ariko niba kamere ishatse ko wica ukamagana, biba bivuze ngo ubutware bwayo wabwanze. Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Abaroma nanone igice cya 8 umurongo wa 13, ku murongo wa 13 aravuga ati ngo kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Haleluya. Ngo kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Ba Kristo munteza amatwi, babyeyi bagabo, abadamu, abakobwa n'abahungu, bukigaragaza umwuka wera. Ntabwo ari uko duhanura gusa, si uko umuntu yuzwa akavuga indimi nyinshi gusa, ahubwo keretse kuba afite imbaraga zo kwica ingeso za kamere. Umwuka nyakuri ni umwuka ushoboza abantu kwica ingeso za kamere. Nange za kamere zitarapfa, ntabwo umwuka ukuri mazemerwa nk'umwuka wera. Ufite amatwi yumva yumve. Nuko umugaragu w'Imana Pawulo ati kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri, bisobanuye ngo niba umubiri urarikiye nawe uti yego, umubiri washaka gusambana uti sindana ntasambanye, nuko umubiri wararikira iby'abandi uti ndajya kwiba sinsinzira, umenye ngo ntabwo iherezo ryaba ari ryiza. Nyamara ngo uramutse wicishije umwuka ingeso za kamere, umwuka ukurimo akagufasha kwica ingeso za kamere, kagufasha kwica umujinya, kagushoboza kwica ibitutsi, kagushoboza kwica irari ry'uburyo butandukanye. Imana idufashe cyane, uzabugira amahirwe kandi ufite amatwi yumva yumve. Nuko ngo kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ngo ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Bityo rero ndabifuriza imbaraga zo kwica ingeso za kamere. Nanjye ariko ntasigaye, izo mbaraga ndazikeneye zo kwica ingeso za kamere.
mbashe nanjye kunezeza Imana ko tumaze kuvuga ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ufite amatwi yumva yumve, ntabwo ushobora kunezeza Imana umubiri ugutegeka. Ntiwanezeza Imana umubiri kujyana aho ushaka na ukemera, keretse umunsi wamenye gutegeka umubiri wawe, nk'uko Pawulo yandikiye Abatesalonike mu rwandiko yabandikiye mu gice cya 4 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 5, aho yababwiye ati cy'Imana ishaka ni iki? Ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana, ngo umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we. Uwo ni umurongo wa 4, ngo umuntu wese muri mwe, umuntu wese muri twe, nanjye nasigaye nawe udasigaye, umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we, wezwe ufite icyubahiro, mudatwarwa n'irari ryo kurigira nk'abapagani batazi Imana. Ufite amatwi yumva yumve. Mwibuke ijambo twasomye mu kanya mu Efeso, ngo nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami, ko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda, bakurikiza bitagira umumaro biri mu byo mu mitima yabo. Abo bantu twabwe ngo ubwenge bwabo buri mu mwishima, ngo n'ubujiji buri muri bo, ngo kandi no kunangirwa kw'imitima yabo ngo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Abameze batyo kandi ngo babaye ibiti, biha ubusambanyi bwinshi, no gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza. Nk'uko ufite amatwi yumva yumve. Hariya rero mu Batesalonike Pawulo ati cy'Imana ishaka ni iki? Ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana. Si nous lisons en langue française, il est écrit, et ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, et c'est que vous vous absteniez de l'impudicité, et ce que chacun de vous sache posséder son cœur dans la sainteté et l'honnêteté, sans vous livrer dans la convoitise passionnée comme font les païens qui ne connaissaient pas Dieu. Et iri jambo rero, ce que Dieu fait, c'est votre sanctification, et ce que vous vous abstenez de l'impudicité, ce que chacun de vous sache posséder son corps dans la sainteté et l'honnêteté, et sans vous livrer dans une convoitise passionnée comme font les païens qui ne connaissaient pas Dieu, qui ne connaissaient pas le Seigneur. Et je pense que vous me suivez, mes frères et sœurs. Dieu ne veut pas que nous soyons sous l'autorité du corps, mais il veut que nous soyons sous l'autorité de la sanctification. J'espère que vous m'entendez. Au nom de Jésus, nukorera Imana irashaka ko nje nawe tutaba mu butware bwo gusambana, tutaba mu butware bw'umubiri, ahubwo irashaka ko tuba mu butware bwo kwezwa. Irashaka ko dutegekwa no kwezwa. Ngo icyo Imana ishaka ni iki? Ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana, ngo umuntu wese muri mwe, wese kandi wese muri twe, ngo amenye gutegeka umubiri we. Ni iki Imana ishaka? Amenye gutegeka umubiri we. Ufite amatwi yumva yumve. Ibyo bikajyana n'iri jambo tumaze kuvuga ngo kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ngo ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Imana rero bafashe, Imana itwiteho twese. Iyi mibiri twambaye iduha imbaraga zo kuyitegeka, iyi mibiri twambaye iduha imbaraga zo kutayumvira, zo kutumvira ibyo irarikira. Pawulo yandikira Abaroma igice cya 6 umurongo wa 12 aravuga ati noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa, ngo mwumvire ibyo irarikira. Noneho amena, ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa, ngo mwumvire ibyo irarikira. Ufite amatwi yumva kandi yumve. Ndagira ngo ngere kuri iri jambo ryo kunezeza Imana muri byose, kuko ariko mbere ko mvuga kunezeza Imana muri byose, ndashaka kuvuga iri jambo ryitwa kumenya Imana. Ko twasomye iri jambo ngo mugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Ahantu ngo kandi mwunguke kumenya Imana. Inyungu rero ikenewe cyane. Abantu benshi bakenera inyungu mu buryo bw'imibereho, bagacuruza bifuza kunguka, ariko hari indi nyungu ngo ikenewe yitwa kumenya Imana. Uyu mwanditsi rero ari we Pawulo ati kandi mwunguke kumenya Imana. Iryo jambo ngo mwunguke kumenya Imana usanga Bibiliya y'Igifaransa irivuga neza ngo croissant.
par la connaissance de Dieu et croissant par la connaissance de Dieu. Nuko bisobanura ngo kandi mukure mu kumenya Imana, mukure kubwo kumenya Imana, atari gukura mu myaka ahubwo gukura kubwo kumenya Imana. Nuko Imana yashaka ko rero tutibwira ngo Imana twarayimenye ngo biciraho, ahubwo twunguke kuyimenya. Nituramuka twungutse kuyimenya so tugira amahirwe tumaze kubwigwira ijambo ngo iki Imana ishaka, iki Imana ishaka n'ukwezwa kwanyu ndetse no kwirinda gusambana, ngo umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we wezwe ufite icyubahiro mudatwarwa n'irari ryo kurigira nk'abapagani batazi Imana. Irari ryo kurigira ariryo ryaruba twasomye, irari ryo kurigira mbega sans vous livrer dans la connaissance et sans vous livrer dans une convoitise passionne comme font les païens qui ne connaissent pas Dieu, ngo mutagendera mwirari ribi ry'indenga kamere nk'iryo abapagani batazi Imana. Biblia y'Igiswahili nivuga ngo si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasio mji wa Mungu, ngo atari mwirari ribi nk'iryo abapagani, nk'iryo abanyamahanga batazi Imana. Abapagani batazi Imana nibo bagendera muri iryo rari, kandi irari koko n'inzitizi ibuza abantu kumenya Imana. Iyo usomye ijambo ry'Imana mu gitabo cya Hoseya, umuhanuzi Hoseya igice cya 5 umurongo wa 4 agaragaza inzitizi ibuza abantu kumenya Imana. Ahavuga muri Hoseya igice cya 5 umurongo wa 4 ahavuga ngo imirimo yabo ntizareka bagarukira Imana yabo, ngo kuko bari mu mutima w'ubumaraya. Biblia kino gihe nuko ivuga, Biblia kera avuga ngo kuko bari mu mutima w'ubwamaraya ntibamenye Uwiteka, ngo imirimo yabo ntizareka bagarukira Imana yabo kuko bari mu mutima barimwo umutima w'ubwamaraya ntibamenye Uwiteka. Umutima w'ubwamaraya ari wo mutima w'ubusambanyi, the spirit of harlotry, umutima w'uburaya. Iryo jambo mbega ngo umwuka w'ubusambanyi ubuzwa no kumenya Imana. Biblia y'Icyongereza ngo for the spirit of harlotry is in their mind, they do not know the Lord. Ngo kubera ko for the spirit of harlotry is in their mind, they do not know the Lord. Ngo kubera ko bari mu mutima w'ubusambanyi w'uburaya ntabwo bazi Uwiteka. Nuko kubera iyo mpamvu, niyo mpamvu ituma tamenya Imana. Bene data abifuza kunguka kumenya Imana, uyu mutima, uyu mwuka w'uburaya, uyu mwuka w'ubusambanyi turasabwa kuwamagana. Nuko Biblia y'Igifaransa yikabivuga neza ngo leurs œuvres ne leur permettent pas de revenir à leur Dieu, et parce que le esprit de prostitution est au milieu d'eux, et parce qu'ils ne connaissent pas retenir. Nugasanga iri jambo mu Gifaransa ngo imirimo yabo ntibemerera kugarukira Imana yabo, ngo kubera ko parce que l'esprit de prostitution est au milieu d'eux, parce qu'ils ne connaissent pas retenir. Ngo kubera ko umwuka w'ubusambanyi uri muri bo, umwuka w'uburaya ubarimo, kubera iyo mpamvu kandi ngo nuko batazi Uwiteka, niyo mpamvu uwo mwuka w'ubusambanyi ubabamo. Imana yifashe abanteza amatwi bityo tubashe guhirimbanira kwamagana uyu mwuka, nuko tujye mu nzira yo kumenya Imana. Bene Eli nabo niko bari nkuko tubisoma mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 2 umurongo n'uwa 12 hakatubwira ngo kandi bene Eli ngo bari ibigoryi, ntibari bazi Uwiteka. Burya kutamenya Uwiteka n'ubugoryi. Ngo kandi bene Eli bari ibigoryi. Les fils d'Eli étaient des hommes pervers, ils ne connaissaient point l'Éternel. Ngo abahungu ba Eli niko mu Gifaransa bivuga, ngo bari ibigoryi, ngo bari abantu b'ibigoryi, ngo ntibari bazi Uwiteka. Yuko kutamenya Imana ugasanga impamvu yababuje kumenya Uwiteka, ugasanga n'uyu mwuka w'ubusambanyi warubarimo. Aho dusoma ku murongo wa 22 muri icyo gice cya 2 cy'igitabo cya Samweli umurongo wa 22 tugasanga handitswe iri jambo ngo icyo gihe Eli yarageze mu zabukuru, ngo yumva iby'abahungu be bakoreraga Abisirayeli bose, ngo kandi nuko basambanaga n'abagore bakoraga ku muryango w'ihema ry'ibonaniro.
umvira ijambo ngo icyo gihe Eli yarageze mu zabukuru yumva iby'abahungu be bakoreraga abisirayeli bose kandi nuko basambanaga n'abagore bakoraga ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Urumva ko bene Eli ingeso yari yabawuje kumenya Imana, ubusambanyi bwari ufite umwanya w'imbere. Iryo jambo nyine Bibiliya y'Igifaransa ivuga ngo Eli était foragé et il rapprit comment ses fils agissaient à l'égard de tout Israël. Et il a appris comment il couchait avec les femmes qui s'assemblaient à la tente de l'entrée d'assignation. Nuko iri jambo ngo Eli était foragé et il a appris comment ses fils agissaient à l'égard de tout Israël. Il a appris aussi qu'il couchait avec les femmes qui s'assemblaient à l'entrée de la tente d'assignation. Nuko iri jambo ugasanga rivuga ngo Yesu nadufashe cyane ngo Eli koko yarakuze cyane, était foragé, yarakuze cyane, none mu yarakuze cyane, et il a appris comment ses fils agissaient à l'égard de tout Israël. Ngo yumva iby'abahungu be bakoraga abisirayeli bose ndetse ngo nuko baryamanaga. Ukurikije Igifaransa, il a appris aussi qu'il couchait avec les femmes qui s'assemblaient à l'entrée de la tente d'assignation. Ngo yumva n'uburyo ngo baryamanaga n'abagore bakoraga ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Ba Kristo bene data, ndagira ngo twamaganiye umwuka w'ubusambanyi ubuza abantu kumenya Imana. Aba bene Eli kandi ugasanga iki cyaha cyabo cyaraje kuboneka nabi imbere y'Imana ndetse ngo gitera n'abantu gucika intege. Iyo usomye ku murongo wa 17 igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 2 umurongo wa 17 usanga handitswe iri jambo ngo nuko rero icyaha cyabo basore kirakomera cyane imbere y'Uwiteka, ngo kuko cyateye abantu kuzinukwa igitambo cy'Uwiteka, cyaciye intege abantu batangira gucika intege. Baravuga ati nta wajya mu nzu y'Imana harimo ziriya nkozi z'ibibi. Ukurikije iryo jambo uko rivuze ngo nuko rero icyaha cyabo basore kirakomera cyane imbere y'Uwiteka, kuko cyateye abantu kuzinukwa igitambo cy'Uwiteka. Ufite amatwi yumva yumve, gituma abantu bacika intege. Bamwe batanye bati nta waguye ibyo akora, wajya gukora mu rusengero rimo bene nk'abariya. Nuko bene data, Imana yatubwiye mu ijambo ryayo ngo tugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, ngo tumunezeze muri byose, ngo twere imbuto z'imirimo myiza yose. Ikindi kandi twunguke kumenya Imana. Bene iki Imana ishaka. Bene Eli rongo ntibari bazi Uwiteka, icyo bari bazi ni ugusambana, icyo bari bazi ni ugukora ibibi, ariko ntibari bazi Uwiteka. Imana idushoboze kumenya Imana. Ni iki Imana ishaka muri twebwe ngo tunguke kuyimenya. Iryo jambo rero ngo nuko rero icyaha cyabo basore kirakomera cyane imbere y'Uwiteka. Bibiliya y'Igifaransa ikavuga ngo ces jeunes gens se rendaient coupables devant l'Éternel d'un très grand péché parce qu'ils méprisaient les offrandes de l'Éternel. Nuko iri jambo ngo ces jeunes gens se rendaient coupables devant l'Éternel d'un très grand péché, ngo kubera icyo cyaha gikomeye cyabo, parce qu'ils méprisaient les offrandes de l'Éternel. Nuko ugasanga mu Gifaransa biravuga ngo icyaha abo basore bagaragara nabi cyane imbere y'Uwiteka kubera icyo cyaha cyabo gikomeye, kubera ko ngo basuzuguraga ibitambo by'Uwiteka. Ukurikije Igifaransa, nyamara mu Kinyarwanda ngo icyaha cyabo cyatumye abantu bazinukwa igitambo cy'Uwiteka. Imana itugendere cyane. Ba Kristo mu nteze amatwi, niba twarakiriye agakiza twagomba gukora imirimo ituma abantu bakizwa ku bwacu, bahinduka kubera nje nawe. Abantu bakifuza kuza mu nzu y'Imana kubera nje nawe, ntibazinuka inzu y'Imana kubera nje nawe, ahubwo abantu bakifuza kuza mu nzu y'Imana kubera nje nawe. Bisobanuye ngo bizaterwa nuko tweze imbuto zikwiriye abihanye. Mu ntego twasanze harimo iri jambo ngo mwere imbuto z'imirimo myiza yose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose. Kandi ufite amatwi yumva yumve, mwere imbuto z'imirimo myiza yose. Njya nibuka muri 2016 hari ku itariki 7 z'ukwezi kwa 9, ariko wa gatatu nibwo nagiye muyerekwa. Maze muri iryo yerekwa mbona cyo gihe nararaga muri etage, nari ndi mwivuga butumwa, nararaga muri etage hejuru
muri iryo ariko mbona ndava muri etage nururuka njya hasi, mbona ndamanuka, ariko uko manuka numva ijwi riraza rinkurikiye rivuga riti bwira abantu bera imbuto ngo be kwishingikiza ku madini ahubwo bera imbuto. Maze ngeze hasi ryajwi naryo riza rinshorera rivuga gutyo, ndongera mbona ndasubiye rugunda bazamutse, ryajwi rongera rankurikira riti aho ujya hose umbwire abantu ko bagomba kwera imbuto. Nuko ngeze hejuru mbona mbaye nk'utambika, nanone numva ijwi rankurikira ritereka iyo nshaka nuko abantu bera imbuto. Nuko mbona nongeye kwekera handi riti ndashaka ko abantu bera imbuto, ngo abantu bajya bifuza ko itoro ryunguka abakizwa, ngo ariko mbabwire ngo igituma itoro ryunguka abakizwa ntago biterwa nuko ririmo abakire cyane, ahubwo itoro ryunguka abakizwa kubera imbuto. Haleluya! Iyo tweze imbuto zikwiriye abihanye, abantu bifuza itoro ryacu, abantu bifuza kugenda nkuko mbese nkuko tugenda bitewe n'imirimo myiza batubonanye. Ariyo mpamvu nako Petero yanditse mu rwandiko rwanditswe na Petero, rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero igice cya 2 umurongo wa 12 yavuze ati mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Mugire ingeso nziza, haleluya, hagati y'abapagani, kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi ariko nibabona imirimo yanyu myiza bizabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Bityo rero bene data, mureke tugire ingeso nziza, ingeso nziza zirangwa no gusuzanya neza. Umunyangeso nziza ntabwo akabukirana, ntiwamwumvana ndakwiyamye wintunaraho, iyo ntiboneka ku munyangeso nziza. Umunyangeso nziza ntiwamwumvana nakumena, oya ntibishoboka. Umunyangeso nziza ntiwamuhamagara ngo akwitabe ngo uri kumpa iki, ibyo ntibishoboka. Umunyangeso nziza mbere yo gusubiza arabanza agatekereza. Igitabo cy'Imigani igice cya 15 umurongo wa 28 haratubwira ngo umutima w'umukiranutsi utekereza icyari busubize, ngo ariko akanwa k'umunyabyaha gasesagura ibigambo. Umutima w'umukiranutsi utekereza icyari busubize. Bega mbere uko asubiza abanza agatekereza ati wasubiza atya mbese byafasha abantu, byakubaka abandi. Umutima w'umukiranutsi utekereza icyo ari busubize, ariko akanwa k'umunyabyaha gasesagura ibigambo. Nuko byanditswe ngo gasesagura ibigambo. Bityo rero tugerageze kugira ubwenge bwo kurinda iminwa yacu, dusubize nk'abakristo twabanje gutekereza. Indebo kandi iyo umuntu ukijijwe nayo igomba kugaragaza ko akijijwe. Bigaragara ngo asabwa kutareba n'igitsure, ngo abantu bavuge ati yewe arakureba kugira ngo aguciyemo kabiri wajya ni inyamaswa. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Imigani igice cya 21 umurongo n'uwa 4 haratubwira ngo kureba n'igitsure n'umutima w'ubwibone nibyo rumuri rw'abanyabyaha, ngo byose ni icyaha. Kureba n'igitsure n'umutima w'ubwibone nibyo rumuri rw'abanyabyaha. Bityo rero turasabwa kutareba n'igitsure. Wirinde mwene data ko Vatikanaka afite ijisho hariya arakureba ukajya ni inyamaswa kugira ngo agucemo kabiri. Imana idushoboze kureba nk'abakristo, nibyo biranga ingeso nziza. Ndashaka gusubira kuri ijambo ryitwa kumenya Imana, ubundi nuvuga ngo ndangije iyi ngingo yitwa ngo mugende nk'uko bikura umwami wacu, ndetse kumunezeza muri byose. Naho birasaba ko kunezeza Imana muri byose bisobanuye ko ari uko mu by'Imana ishaka byose ngomba kuba intangarugero. Mbega nkamenya ngo singomba kunezeza Imana muri bimwe ngo ahandi nyibabaze. Munezeza Imana muri byose niko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Icyakora kugira ngo tubashe kunezeza Imana muri byose ntabwo byoroshye, ariko Pawulo yaravuze ati nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 13 nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Nidusaba Imana ngo idushoboze kuyinezeza muri byose izabidushoboza. Haleluya! Mbese tuzayinezeza muri byose gute? Birashaka kuvuga ngo mbese mbe maso niba bavuga ko wenda nca bugufi ko nicisha bugufi. Ubwo muri uko guca bugufi mba mpirimbanira kunezeza Imana, ariko banavuge ko n'umufasha wanjye muha agaciro nabyo nzaba ari kunezeza Imana. Batavuga ati cyakora umurebye hanze wagira ngo ntabwo yarwana, ariko birabaje kubona atinyuka gukubita umugore we. Ibyo rero
uzavyirira nzavyirinde niba dukeneye kunezeza Imana muri byose. Kandi wibuke ngo ivuga ntugasambane, niba ntukibe, kunezeza Imana muri byose. Niba akavuga ati cyakora ahangaha ho nta kibi muvuga, ariko ahangashwe ho nta kigenda, oya, icyo gihe waba ufite uruhande unezeza mu Imana, urundi ruhande ukarubabaza mu Imana. Nuko bityo rero wowe nteza amatwi, niba uri umugabo umenye ngo Imana irashaka kuyinezeza muri byose. Habe mu gutanga icyacumi n'amaturo, yego nezeza Imana muri byose. Habe mu kwakira abashyitsi, habe mu gukunda umugore wawe, wibuke ko Imana ari yavuze ngo bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Nuko kandi niba uri umubyeyi unteza amatwi, nawe umenye uti burya Imana irashaka ko ntagaragara nk'ukiranuka mu rusengero, ngo mu rugo ngaragare nabi, menye ngomba no kubaha umugabo wanjye kugira ngo nezeze Imana muri byose. Kuko Imana iravuze ngo abagore bagandukira abagabo babo, nkuko tubisoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya 5 umurongo wa 24, ngo ariko nkuko Kristo ngo ariko nkuko itorero rigandukira Kristo, aba ariko bagore bagandukira abagabo babo muri byose. Ariko nkuko itorero rigandukira Kristo, aba ariko n'abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Bityo rero bene data, turasabwa kunezeza Imana muri byose. Ntibakavuye ati cyakora uyu mukobwa umubonye muri korale wagera ni marayika, ariko se na nyina bararushye, oya, ubwo waba ufite uruhande unezeza mu Imana rwo kuririmba, ariko ajya n'uruhande kubabaza Imana rwo gusuzugura. Icyo ndizera ko nteza amatwi kandi kuri kucyumva. Wibuke ko Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere yabandikiye igice cya 10 umurongo wa 32, arabwira ati ntimukabera abayuda ikigusha cyangwa abagiriki cyangwa itorero ry'Imana. Ubwo bigaragara ngo ku mpande zose ntaho twemere kubikigusha. Habe kubagiriki ni kuvuga abapagani badakijijwe, habe ku bayuda ni kuvuga abakristo bagenzi bacu. Bene data, turasabwa kuboneka nk'impumuro nziza ku bantu bose. Amen. Ari abakijijwe ari abadakijijwe, tusabwa kubabera impumuro nziza. Nizere ko mu nteza amatwi Imana idufashe cyane. Nkabangira ngo noneho mbabwire irindi jambo, ubwo aha tuvuze kukunezeza Imana muri byose. Icyo ni Imana ishaka, kunezeza Imana muri byose, atari muri bimwe, ahubwo ni ukunezeza Imana muri byose. Hamwe n'ivyo rero ndagira ngo uzirikanira ijambo nyine ryo kumenya Imana. Ngiye kuvuga, ngiye kongera kurisubiraho, ariko ngana no ku mwanzuro ko twabwiwe ngo mugende nkuko bikurira umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Nuko kwera imbuto z'imirimo myiza yose dusanze ari byo bizatuma twunguka n'abakizwa, ari uko tweza imbuto. Kandi koko iyo tweza imbuto duhesha n'Imana icyubahiro. Kwera imbuto guhesha Imana icyubahiro. Ni nayo mpamvu mu gihe Yohana umubatiza batizaga abaritiriza mu ruzi rwa Yorodani, ngo abantu yamaraga kubabatiza ngo akabwira ati mugende mwera imbuto zikwiriye abihanye. Matayo igice cya 3 umurongo wa 8, aho niyo yavuze ati nuko mugende mwera imbuto zikwiriye abihanye. Kubera iki rero? Ni kugira ngo haboneke itandukaniro hagati yabo n'abapagani. Yesu nawe aravuga ati, Yesu nako arakomeza, Yesu aravuga ati muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 8, ati ibyo nibyo byubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba bigishwa banjye. Byumvikana ngo iyo tweze imbuto nyinshi Imana ihabwa icyubahiro. Ni niyo mpamvu dusabwa kwera imbuto. Yesu ati ibyo nibyo byubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi. Ijambo Biblia Giswahili rivuga ngo hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile muzavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Ngo kubw'ibyo data arubahwa iyo mweze cyane, mweze imbuto nyinshi. Yani kusema kwamba mimi na wewe tukizaa matunda, ni kusema kwamba Bwana atapewa utukufu. To God will be the glory because of bearing of the fruit. Uwiteka azahabwa icyubahiro kubera kwera imbuto. Iri jambo rongo ibyo nibyo byubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi. Pasipo kuzaa matunda Bwana hawezi pewa heshima, lakini tukizaa matunda Bwana ataheshimiwa kwa ajili ya matunda yetu. Asante kwa sababu mnanisikia. Iri jambo rero ngo ibyo nibyo byubahisha data. Biblia y'Icyongereza ivuga ngo by this
my Father is glorified that you bear much fruit, so you will be my disciples. Ngo kubyo data arubahwa iyo tweze imbuto nyinshi, data ahabwa icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Hamwe n'ibyo ndizera ko mu nteze amatwi n'ibyo ntavuze kuri imbuto, kuri iki kintu cyo kwera imbuto z'imirimo myiza yose, Imana ibagenderere ibahishurire ibanga ryo kwera imbuto. Hamwe n'ibyo rero ndashaka kwanza kuri ijambo twunguke kumenya Imana, ko twasanze inyungu ikenewe cyane ari iyo ngiyo, ari yo kumenya Imana. Twabwiwe ngo iki Imana ishaka ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana, ngo umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we, wezwe ufite icyubahiro, mudatwarwa n'irari ryo kugira nk'abapagani batazi Imana. Bigaragara nk'abapagani batazi Imana nibo batwarwa n'irari. Iyo urebye mu Baroma igice ni icya mbere umurongo ni wa 28 kugeza 32 uhabona amagambo menshi y'imikorere y'abatazi Imana. Abaroma igice cya mbere umurongo wa 28 kugeza 32, ku murongo wa 28 hakavuga ngo kandi ubwo banze kumenya Imana niyo cyatumye Imana ibareka. Ubwo banze kumenya Imana, abantu iyo banze kumenya Imana ngo Imana irabareka. Ngo kandi ubwo banze kumenya Imana cyo cyatumye Imana ibareka, ngo bagire imitima bayakahebwe bakora ibidakwiriye. Abanze kumenya Imana bakora ibidakwiriye. Umurongo wa 29 ngo buzuye gukiranirwa kose n'ububi no kurarikira n'igomwa, buzuye n'ishyari n'ubwicanyi n'ubugambanyi no gukina ku mubyimba no gusebaniriza mu byongorerano. Iryo jambo uraryumva neza, buzuye n'ishyari n'ubwicanyi n'intonganya n'ubugambanyi no gukina ku mubyimba no gusebaniriza mu byongorerano. Umurongo wa 30 ngo n'abatukana, abanga Imana, abanyagasuzuguro, abirarira. Abantu banze kumenya Imana bafite imikorere mibi myinshi cyane. Abirarira, abahimbi bibi, abatumvira ababyeyi. Nuko 31 ngo indakurwa kwizima, abava mu masezerano, abadakunda babo n'intababarira. Ku murongo wa 32 ngo nubwo bamenye iteka ry'Imana yuko abakora ibisabi cyo bose bakwiriye gupfa, ngo uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora. Imana idufashe cyane. Ba Kristo mu bantu banze kumenya Imana bafite imikorere mibi myinshi cyane tutarondora. Bibiliya tuwe ngo buzuye gukiranirwa kose, ngo n'ububi no kurarikira, ndetse ngo buzuye n'ishyari. Abantu buzuye ishyari, badashaka batumva bifurije abandi amahoro, ngo buzuye n'ishyari. Ndibuka ku itariki 6 z'ukwezi kwa 10 2019 Imana yaransanze irambwira iti itorero ngo hari ibintu bitabana. Mbwira itorero ko hari ibintu bitabana, ngo ishyari n'umwuka wera ngo ntibibana. Hari abifuza ku mwuka wera bazamo kandi ishyari batuyemo, ngo babwire ku mwuka n'ishyari bitabana. Bityo rero bene data, abifuza ku mwuka w'Imana tura muri bo barasabwa kwirinda ishyari. Ubabwirira ijambo niko natumwe kuri iyo tariki ya 6 z'ukwezi kwa 10 2019 hari ku cyumweru, ngo ubabwire ngo bite kuri iri jambo ryo mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice ni icya 2 umurongo wa 22 handitswe ijambo ngo namwe murubakanwa kugira ngo mushobore kuba inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Namwe murubakanwa, amena. Namwe murubakanwa kugira ngo mubashe, kugira ngo mushobore kuba inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Nuko bigaragara ngo burya tuzaba inzu yo kubabwamo n'Imana ariko twamaze kumenya ibintu bitabana. Umwuka n'ishyari ntibibana, ubwo bizasaba ko ishyari turyimura, noneho umwuka wera akabona icyicaro mu mitima yacu. Ishyari rero ni ribi cyane. Ishyari ritera ubwicanyi, ishyari ritera ubugambanyi, ishyari ritera kwica ubukwe bw'abandi. Ishyari ni ikintu kibi cyane. Ishyari Imana idufashe cyane. Nusoma ijambo ry'Imana uzasanga na Yesu ubwe abayemeye ko abambwa ngo barabitewe n'ishyari. Nuko nkabangira ngo Imana iturinde umwuka w'ishyari. Imana idufashe cyane ko abantu batazi Imana, ko buzuye n'ubwicanyi, ko buzuye n'ishyari. Niba wifuza kubaho rero ujye wibuka ko n'abandi bagomba kubaho. Niba wumva wakwambara neza, ujye wumva n'abandi bagomba kwambara neza. Niba wumva ufite ibyo kurya, wumva n'abandi babonye ibyo kurya byaba byiza. Imana igufashe kunyumva neza. Ishyari ni ribi cyane. Ishyari ni ribi.
Imana ituyendere cyane. Ngo gusa ntabwo ntinze kuri riyerekwa ryo ku itariki 6 z'ukwezi kwa 10 2019 ngo nzabwira itorero ngo hari ibintu bitabana, ngo ishyari n'umwuka wera ntabwo bibana. Nuko ufite amatwi mva kandi yumve. None ngo buzuye n'ishyari n'ubwicanyi n'ubugambanyi no gukina ku mubyimba no gusobaniriza mu byongorerano. Ngo nabatukana, abanga Imana, abanyagasuzuguro, abirarira, abahimbi bibi n'abatumvira ababyeyi. Nuko abo batumvira ababyeyi nabo nuko batazi Imana. Abantu bahimbi bibi bashinja abandi binyoma, bajya kushira abantu ubwicanyi batarababonye, abo nabatazi Imana. Nuko uramugaragu Imana arakomeza agera ku 31 ati ndakurwa kwizima abava mu masezerano intababarira n'abadakunda babo. Maze kwa 32 ngo nubwo bamenye iteka ry'Imana yuko abakora ibisabiro cyose bakwiriye gupfa, ngo uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora. Yesu nadufashe cyane, bashima n'abandi babikora. Burya bigaragara ngo abashima inkozi z'ibibi n'abatazi Imana, abashyigikira bicanye n'abatazi Imana, abumva umuntu yakoze amarorerwa ati yakoze, abo n'abatazi Imana. Bene data, iyo ngeso ntibabamo. Iri jambo ngo nubwo bamenye iteka ry'Imana yuko abakora ibisabiro cyo bakwiriye gupfa, ngo uretse kubikora ubwabo bashima n'abandi bayikora, abo nabanze kumenya Imana. Bibiliya y'Ifaransa ikabivuga neza ngo comme ils ne se sont pas soucieux de connaître Dieu, et Dieu les arriverait à les sans éprouver et pour commettre des choses indignes, état rempli de toutes espèces d'injustice, de méchanceté, de cupidité, de malice, prendre envie, de mérite, de colère, de ruse, de malignité, dépourvu d'intelligence, d'affection naturelle, de miséricorde. Nituyimenya ntabwo tuzuzura ishyari, nituyimenya ntabwo tuzuzura ubwibone, nituyimenya ntabwo tuzakina abandi ku mubyimba. Nitumenya Imana bigaragara ngo niba twaramenye Imana, icyo tuzuzura n'umwuka wera. Ufite amatwi ngo yumve. Twasomye ijambo ry'Imana ngo abantu batazi Imana ngo buzuye gukiranirwa kose n'ububi no kurarikira n'igomwa, ngo buzuye n'ishyari n'ubwicanyi n'intonganya n'ubugambanyi no gukina ku mubyimba. Ijambo gukina ku mubyimba bisobanuye kwishimira ibyago by'abandi. Niba twaramenye Imana ntabwo tuzishimira ko abantu bagirirwa nabi. Niba twaramenye Imana ntabwo uzumva mwene so bamwishe ngo bikunezeze, ntuzumva mwene so bamusahuye ngo bikunezeze. Niba waramenye Imana iyo ngeso ntabwo uzayigira. Kandi na Pawulo ataramenya Imana nawe nuko yari ameze. Aravuga ubwe mu byakozwe n'intumwa igice cya 22 umurongo wa 20, aravuga ati kandi ubwo bavushaga amaraso ya Sitefano wahamyaga ibyawe, nanjye nari impari mbyishimiye. Urumva umuntu utazi Imana ati kandi ubwo bavushaga amaraso ya Sitefano wahamyaga ibyawe, nanjye nari impari mbyishimiye ndinda imyenda y'abamwicaga. Ufite amatwi ngo yumve. Yo biragaragara ko yari atarakamenya Imana, ariko amaze kumenya Imana uwo mudayimoni wo kwishima ibyago by'abandi yahise amwamagana, aratsindwa burundu. Bene data, munye ko byanditswe mu gitabo cy'Imigani igice cya 24 umurongo wa 17 hatubwira ngo ntukishime umwanzi waguye, kandi ntukagire umutima unezezwa nuko yatsembwe, ngo kugira ngo Uwiteka atabireba akababazwa nabyo. Umurongo wa 18 nawo muvuzeho. Ikindi mu Migani 17 umurongo wa 5 haranditswe ngo ushinyagurira umukene abatukiye yamuremye, ngo kandi n'uwishimira ibyago by'abandi ntazabura guhanwa. Imana ikurinde rero nanjye ndinde kwishimira ibyago by'abandi. Pawulo amaze kumenya Imana nibwo yafashe umwanzuro mu byakozwe n'intumwa igice cya 24 umurongo wa 16 aravuga ati nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandeba ikibi, ngirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandeba ikibi, ngirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Iryo jambo Biblia y'Igiswahili ngo nami ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri isiyo na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Yaani kusema kwamba tukisha kumjua Bwana hatutajizoeza kutenda mabaya, tutajizoeza kutenda yaliyo mema.
iri jambo ngo nicho gituma mpirimbanira mu Kiswahili ngo nani ninajizoeza katika neno hili niwe na dhamiri sio na hatia mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Ati nanjye muri myitozo niko bisobanuye mu Kiswahili ndimenyereza kugira umutima utagicishinja imbere y'Imana imbere y'abantu iminsi yose. Ndugu yangu mpendwa, usijizoweze kutenda hiyo mabaya bali jizoweze kutenda hiyo mema. Usiendelee kujizoweza kuzini, maana katika uzinzi hakuna faida. Usijizoweze kulewa, katika ulevi hakuna baraka, bali jizoweze kufanya hiyo mema mbele ya mke wako, mbele ya mume wako, mbele ya wazazi wako. Jizoweze kutenda hiyo mema. Biblia hii Faransa yo ikabivuga neza ngo c'est pourquoi je m'efforce d'avoir constamment une conscience sans reproche devant Dieu et devant les hommes. Nuko ijambo ngo nico gituma nihatira kugira umutima utagicishinja imbere y'Imana n'imbere y'abantu, kandi Imana igushoboze kutihatira gukora icyaha. Usigi we kwihatira gukora ibibi. En langue française je vous dirais dur. Ne t'efforce pas à faire le mal, mais efforce-toi à avoir constamment une conscience sans reproche devant Dieu et aussi devant les hommes. Efforce-toi à avoir constamment une conscience sans reproche devant ton mari, même devant ta femme si tu es un mari. Mais il faut s'efforcer d'avoir constamment une conscience sans reproche devant notre famille, même devant nos voisins. Il faut que nous ayons, il faut porter beaucoup de fruits, de bonnes œuvres. Il faut que nous fassions de bonnes œuvres envers nos voisins. Au nom de Jésus, j'espère que tu m'entends. Nuko Imana ishimwe cyane kuko nitugira imirimo myiza dukore imbere y'abantu bazashima Imana ku bwacu, bazashima Imana kubw'imikorere yacu ndetse bahimbaza Imana ndetse ubundi bihane ku bwacu. Imana idufashe cyane. Ndagira ngo noneho rero mubwirire ijambo ko numvise ntarangiza ntari kubwiye ryo mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya 4 umurongo wa 8. Numvise ntarangiza ntarivuze mbere yuko dusenga Imana. Ibintu bibuza abantu kumenya Imana ni byinshi, ariko ndashaka kubwira ijambo ngana ku mwanzuro. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice ni cya 4 umurongo wa 8 haravuga ngo udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Udakunda ntazi Imana. Ndagira ngo Imana igushoboze kunyumva neza. Udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Et celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu parce que Dieu est amour. Iri jambo ngo udakunda ntazi Imana mu Gifaransa nyine twumvise ngo celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu car Dieu est amour. Ngo udakunda ntiyamenye Imana kuko Imana ari urukundo. Yani asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa Kiswahili udakunda ntiyamenye Imana kubera ko Imana ari urukundo. He that loves not knows not God, knows not God, for God is love. Iri jambo ngo udakunda, he that loves not knows not God, for God is love. Ngo udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Si nous avons connu Dieu, il n'y aura jamais rien entre nous. Et si nous avons connu Dieu, il n'y aura jamais jarou ou l'envie entre nous avec nos voisins à cause de la connaissance de Dieu. Et niba twaramenye Imana nta shyari nta rwangano ruzaboneka muri twebwe. Imana ihabwe icyubahiro kuba amagambo tubwiwe. Nuko ndagira ngo mbaho umurongo tuzubahiriza bikagaragaza ko twamenye Imana, bityo dusenga Imana tumaze kuwumva. Yeremiya igice cya 22 umurongo n'uwa 15 kugeza 16 aho hari amagambo tuzashyira mu bikorwa bikagaragaza ko twamenye Imana, ko atari kubeshya, ko atari amagambo ahubwo twamenye Imana koko. Yeremiya igice cya 22 umurongo wa 15 n'uwa 16. Ku wa 15 handitswe ijambo ngo ariko se
kwihatira kubakisha imyerezi nibyo byatuma umwami mbese so ntiyaryaga kandi akanywa agaca imanza zitabera kandi zikiranuka. Icyo gihe yaraguwe neza. Umurongo wa 16 ngo yacaga urubanza rw'umukene n'umutindi. Icyo gihe byari bitunganye. Iri jambo rikucye ngo mbese uko siko kumenya ni kwitekabaza. Ndizera ko muneza amatwi mbese uko siko kumenya. Intego yacu ni kumenya Imana. Turagenda nk'uko bikwiriye umwami wacu ngo twunguke kumenya Imana. None hariya ngo ariko se kwihatira kubakisha imyerezi nibyo byatuma umwami mbese so ntiyaryaga kandi akanywa agaca imanza zitabera kandi zikiranuka. Icyo gihe yaraguwe neza. Ntabwo yaguwe nabi kubera guca imanza zitabera. Oya, ngo yaraguwe neza. Uyu wavugwaga ninde? Uwabwirwaga n'uwitwaga Yehoyakimu, ariko uwavugwaga ko yacaga imanza zitabera ni se witwaga Yosiya. Nuko Uwiteka amutuma umuhanuzi aramubaza ariko se kwihatira kubakisha imyerezi nibyo byatuma umwami ngo mbese so ntiyaryaga kandi akanywa agaca imanza zitabera kandi zikiranuka. Icyo gihe yaraguwe neza. Ufite amatwi yumve. Ntabwo tuzagubwa neza kubera guca imanza zibera, ntituzagubwa neza kubera guca urwakirera, gutsindisha abo gutsinda nubwo tugatsindisha no gutsindwa. Ibyo ntibizadutera kugubwa neza. Ariko niba dushaka kugubwa neza mureke duca imanza zitabera nk'umwami Yosiya. Nubwo tubibwiwe uyu Yehoyakimu ngo yashakaga kubakisha imyerezi, ariko akubakisha imyerezi biciye mu nzira yo kurenganya abantu, ababeshyera, abaca amande y'amaherere. Nuko Uwiteka aramubaza ariko si kwihatira kubakisha imyerezi niyo byatuma umwami ati so ntiyaryaga ko atakoze nkawe, ntiyaryaga kandi akanywa agaca imanza zitabera kandi zikiranuka. Icyo gihe yaraguwe neza. Bibiliya y'Igifaransa ikabivuga neza ngo est-ce que tu le parce que tu as de la passion pour le cèdre, ton père ne mangeait-il pas, ne buvait-il pas, mais il pratiquait la justice et l'équité et il fit heureux. Il jugeait la cause du pauvre et de l'indigent et il fit heureux. Ne sais pas là me connaître. Nous que j'aime est-ce que tu le parce que tu as de la passion pour le cèdre, ton père ne mangeait-il pas, ne buvait-il pas, mais il pratiquait la justice et l'équité et il fit heureux. Il jugeait la cause du pauvre et de l'indigent et il fit heureux. Ne sais pas là me connaître, dit l'Éternel. Ni kuri jambo mu Gifaransa bango ariko se wibwira ko uzagubwa neza, uzategeka kubera ko wayitewe ngubakisha imyerezi so ntiyarya kandi akanywa agaca imanza zitabera ngo agire ihirwe agubwa neza kubera gukora iyo mirimo. Maze uriya murongo wa 16 ngo yacaga urubanza rw'umukene n'umutindi. Mu Gifaransa ngo il jugeait la cause du pauvre et de l'indigent. Ngo yacaga urubanza rw'umukene n'umutindi et il fit heureux kandi agubwa neza. Ne sais pas me connaître, déclare l'Éternel. Ngo mbese uko siko kumenya. Yacaga urubanza rw'umukene. He judged the cause of the poor and the needy, and it was well with him. Was not this to know me? Nuko mu Cyongereza ngo he judged the cause of the poor and the needy, and it was well with him. Ngo yacaga urubanza rw'umukene n'umutindi. Ngo byari byiza mu gihe cye, byari byiza mu gihe cya Yosiya. Ngo mbese nuko siko kumenya. Was not this to know me? Ngo siko kumenya. Nuko usomye mu Kinyarwanda aho wagira ngo ni ukumenya rusanzwe, ariko ni ukumenya n'Uwiteka bivuga ati uko siko kumenya, uko niko kumenya Imana. Abaneza amatwi ndizera ko mubyumvise. Niturangwa n'ukuri tugaca imanza zitabera, abacamanza ntibatsindisha abo gutsinda, ntibatsindishiriza abo gutsindwa, ahubwo bagaca urubanza rutabera, bazaberekanye ko bamenye Imana. Akaba ariyo mpamvu umwanditsi w'urwandiko rwa Yohana, urwandiko rwa 3 rwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 4 yavuze ati nta cyantera umunezero waruta uwo kumva ko abana banjye bagendera mu kuri. Nta cyantera umunezero, amen, waruta uwo kumva ko abana banjye bagendera mu kuri
Imana ntinezezwa n'iminsi dusenga, ntinezezwa n'icyumweru cyangwa isabato, ntinezezwa nuko sengera mu mapantekote, mu magatulika, mu mabatisa n'ahandi. Imana ishimishwa no kumva abana bayo bagendera mu kuri. Ati Uwiteka ati nta cyantera umunezero wari kumva ko abana banjye bagendera mu kuri. Nungu ugasanga Biblia y'Igifaransa ivuga ko Biblia y'Igiswahili ivuga ngo sina furaha iliyo kuliko kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Sina furaha iliyo kuliko hii kusikia ya indyarya. Abantu be kuvugana amahoro ku rurimi kandi mu mitima bacirana ibico, irashaka ko bagendera mu kuri kandi ufite amatwi umva yumve. Imana dushoze kubahiriza amagambo tubwiwe mu izina rya Yesu. Ndayamusenga Imana, wowe unteze amatwi, waba uri umugabo cyangwa uri umugore, uri umusore umukobwa, Imana yagushakaho kuyinezeza kandi izanezwa no kuzagendera mu kuri. Iragushakaho kuyimenya kandi uzamenya nuko umwuka w'ubusambanyi wamwamaganye kandi uzanezeza Imana ko atacyuzuye ishyari, ari uko ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Dusenga Imana, nizere ko wanyumvise. Niba uri gufata umwanzuro ufata Uwiteka arakwishimira. Dusenga. Imana Data wa twese uhoraho, mu izina rya Yesu rifite ubutware, urakoze cyane kubw'ijambo ukunze kuvuga. Tanga imbaraga zo kurishyira mu bikorwa. Atume ngo tugende nk'uko bikwiriye abawe, tugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, tumunezeze muri byose, twere imbuto z'imirimo myiza yose kandi twunguke kukumenya. Bityo rero ntabwo dushobora kukunezeza biturutse ku mbaraga zacu, ariko imbaraga zawe zadushoboza kukunezeza. Twambika imbaraga zo kubamba kamere, dore ko twabwiwe ngo abakristo Yesu babambanye kamere n'irwanira ryayo. Nyamuneka imbaraga zibamba kamere turazikeneye. Izo mbaraga zihaye abagabo, ukaziha ababyeyi, ibyatuma nyamuneka tukunezeza. Izo mbaraga ziha abasore n'abakobwa, ntabwo bagutukisha, bakunezeza, bagize imbaraga zibamba kamere mu izina rya Yesu. Wizo mbaraga zo kubamba kamere n'irwanira ryayo, nyamuneka dufashe kandi dushoboze kunguka kukumenya, kuko nitukumenya mu izina rya Yesu ntituzaba nka bene Eli ngo bari bari mu mutima w'ubwamaraya, ngo bari barabaswe n'ubusambanyi, cya kigatera abantu kuzinduka igitambo cyawe. Dufashe rero bityo tubashe kukumenya by'ukuri, kandi urukundo rugaragaza abakumenye ruboneke mu itorero, ruboneke mu bantu bawe. Nuko ishyari ryamaganwe ribe kure yacu, gukina ku mubyimba, agasuzuguro mu bana, kutumvikana mu ngo bikurweho. Tuwerekane ko twakumenye by'ukuri, turinde gushima inkozi z'ibibi, tujoze Imana gushima gukiranuka. Ndagushimira ko wumvise, urakoze gutanza imbabazi, kumvise ubutumwa cyo cyane no kwita ku isengesho ryanjye. Bibe gushaka kwanjye, bibe gushaka kwawe. Senze nizere mu izina rya Yesu. Amen. Amen.